mwiza kuri mwese. Dushimye Imana ko yongeye kuduha amahirwe meza yo kwiga ijambo ryayo. Aho uyu munsi tugeze ku ngingo kwa kane w'isabato tariki 6 Ugushyingo. Ingingo ifite umutwe uvuga ngo ubuhamya bwa data wa twese. Icyigisho kiri kuvanga ibindi bihamya Yesu. Mbere ko dukomeza reka dusenge. Mana nziza twongeye kugushima kuri Imana y'imwe nyinshi no kundi utarondoreka kandi yarabwe icyubahiro. Tuende muntu bwawe nonongeye kuduha amahirwe yo kwiga ijambo ryawe ushimirwe. Turatse mwuka wera ngo abane natwe kandi uyu mwanya ube w'ingenzi uduhire ude kumva no kumvira byose byo gushaka mu izina rya Yesu. Amen. Ingingo y'uyu munsi ivuga ngo ubuhamya bwa data twese itangiye batwibutsa ko ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana butangira avuga iby'ijambo Logos. Iyi Logos isobanura Imana cyangwa kuba hamwe n'Imana. Ibi bikaba bigaragara muri Yohana igice cya 1 aho Yesu mbere na mbere yari ari kumwe n'Imana mu ijuru ndetse n'iremwa yarigizemo uruhare, iremwa ry'abantu n'ibintu yarigizemo uruhare. Ndetse kandi tubona ubwo yahindukaga umubiri Mwuka wera arahamije ibye amutindaho igihe yabatizwaga nk'uko biri muri Yohana igice cya 32 kugeza kwa 34. Ariko Imana nayo tubona imuhamya ihamye ibye ndetse ibana nayo mu murimo we yagiye akora hano ku isi mbere y'uko apfa agahambwa akazuka agasubira mu ijuru. Kadusome ubutumwa nk'uko bwanditswe na Yohana igice cya 5 guhera ku 36 kugeza kwa 38. Handitswe ngo ariko mfite ibimpamya biruta ibya Yohana kuko imirimo data yampaye ngo nyisohoze. Iyo mirimo nkora ari iy'impamya ubwayo yuko data ari we wantumye, kandi data wantumye nawe yahamije ibyanjye ubwe. Ntimwigeze kumva ijwi rye habe no kubona ishusho ye, ndetse nimufite n'ijambo rye riguma muri mwe kuko uwo yatumye mutamwizeye. Ikibazo kirabaza ngo niki Yesu avuga ahangaha cyerekeye data? Aha Yesu agaragaza ko ibyo akora n'ibyo avuga bikomoka cyangwa bifite inkomoko kuri data wa twese wo mu ijuru, kandi ko imirimo akora yose ari data mu ijuru wayimutumye, ndetse agaragaza ko data nawe amuhamya. Yesu yahuzaga Imana data n'ibikorwa n'ibitangaza yakoraga. Yarasobanukiwe neza ko se ari we wamwohereje kandi akabahamye ibye. Kadusome no mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo igice cya 3:17 no muri Matayo igice cya 5:15 no muri Mariko igice cya 11 no muri Luka igice cya 3:22. Aha hose tugiye kwasoma tusubire ikibazo kibaza ngo mbese Imana data we avuga iki kuri Yesu. Tugiye kureba uburyo data nawe atanga ubuhamya kuri Yesu Kristo. Data twese noneho ahamya Yesu Kristo. Mateo igice cya 3:17 handitswe ngo maze ijwi rivugira mu ijuru riti nguyu mwana wanjye nkunda nkamwishimira. Amen. Mateo 17:5 aho hakavuga ngo akibivuga igicu kirabakingiriza ijwi rikivugiramo riti nguyu mwana wanjye nkunda nkamwishimira mu mwumvire. Muri Mariko 1:1 naho haravuga ngo itangiriro ry'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo umwana w'Imana. 11 akavuga ngo ijwi rivugira mu ijuru riti ni wowe mwana wanjye nkunda nkakwishimira. Amen. Muri Luka 3:22 naho tubona Yesu Imana imuhamya aho handitswe ngo umwuka wera aramumanukira afite ishusho y'umubiri usa n'inuma ijwi rivugira mu ijuru riti ni wowe mwana wanjye nkunda nkakwishimira. Aya masomo yose agaragaza Imana data twese ihamya Yesu Kristo. Mbese Imana data twese avuga iki kuri Yesu Kristo? Umubatizo wa Yesu, Imana data na mwuka wera bifatanyije na mwana mu kwiziza icyo gikorwa cy'ingenzi cyatangizaga umurimo n'inshingano bya Yesu hano ku isi. Muri icyo gihe Imana data yavuze ko Yesu ari umwana we akunda akamwishimira. Ariko igihe Kristo yari ageze mu bihe bikomeye by'umurimo we, Imana data yongeye kuvuga. Muri icyo gihe amagambo yavuze ko yanditswe mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana.
ibintu byari bigeze ku musozo w'iminsi yeruka y'umurimo wa Yesu hano ku isi. Abayobozi b'idini bananiwe kumuhagarika nk'uko biri muri Yohana igice cya 12 umurongo wa 19, bashakaga kumwica birenze uko bari barigeze babigerageza. Igitero cy'abantu cyaramusakije, cyane cyane abantu bashakaga kumukurikira kubera inkuru yo kuzura Lazaro yari imaze gukwira hose. Yohana igice cya 12 umurongo wa 17 n'uwa 18 ngo yemwe ndetse n'abagiriki bashakaga kureba Yesu. Kuri iyo ngingo, mu gusubiza amagambo ya Yesu yanditswe muri Yohana igice cya 12 umurongo wa 28 agira ati: "Data, ubahiriza izina ryanjye." Imana Data yongera kuvuga iri mu ijuru iti: "Ndaryubahirije kandi nzongera kuryubahiriza." Yohana 12:28. Hano turabona uburyo Yesu yagiye ahamywa na Data twese wo mu ijuru mu mirongo itandukanye, ndetse n'igihe cyo kugeragezwa kwe ubwo abantu bashaka kumwica, nabwo Data twese yari kumwe nawe ndetse aramuhamya. Mwibuke n'igihe yari gusengana mu gashyamba n'abigishwa be batatu, nabwo Data twese binyuze mu mwuka wera yongeye kumuhamya, ahamya ko ari umwana we akunda kandi akamwishimira, ararikira abantu bose kumwumvira. Ndetse na hano Yesu asoza umurimo we, twongera kubona asaba Data twese kubahiriza izina rye, maze Imana Data twese nayo ikavuga iri mu ijuru iti: "Ndaryubahirije kandi nzongera kuryubahiriza." Yohana 20:28. Uko twabibonye, isaha ya Yesu yo kubahishwa yari iyo ku musaraba. Niyo mpamvu ibya Data byo guhamya Yesu biganisha ku gitambo gikomeye cyane amaw'Imana ukuri byatabaye mu isi no kugera ku musozo w'umurimo wo ku isi. Urupfu rwe yapfuye mu cyimbo cyacu cyari igihano cyuzuye cy'ibyaha byacu, kandi muri we binyuze mu kwizera ntabwo tuzigera tugerwaho n'icyo gihano. Yesu Kristo, icyubahiro kiruta ibindi byose ari ugupfira ku musaraba akabonera umuntu agakiza, maze tukabaho ubugingo budapfa binyuze mu kwizera Yesu Kristo. Kandi binyuze mu kumwizera ntabwo tuzigera tugerwaho n'icyo gihano gikomeye kibi cy'ibicumuro byacu, kuko Yesu Kristo dutera intambwe yo kumwizera.